Bana ba izo karirimbo rende kumva kararenze. Keza. Jose se ko yageze ndi umukristo yakumva mama. Ngo nzakagendana da. Reka rateka ndetse baraho. Sha bana ba. Uriya mugore mbona atajya udukura mu bushyuhe. Twe twishimye twiberaho neza na papa wanyu, noneho yaze mbona ibintu byarahindutse. Byarahindutse cyane. Hari igihe njye njya mbona nyine iyo papa ari hano, akabona yicaye hano muri salo, akabona papa ntakitwitayeho, ahubwo ari kwirebera uriya mugore gusa, kandi njye birambangamira byatanze. Mureke rero mbabwire bana banjye, dushaka ukuntu tumwica, kuko njye niyo mubonye numva rumeza rwunyuzuye umubiri wose, nkumva si icumbi gusa, ahubwo ashaka kuntwara papa wanyu. Kumwica mama? Tumwica. Mama, Imana ntiyaduhanuka. Mama ndarota cyangwa ibyo numvishe ngo kwica? Seba. Wagiye mu barokore wigize ikirara. Ase mama. Dukureho umwanda. Uramuha ko nta kintu atwaye. Biriya mujye mumwihorera. Yigurate. Mama ntabwo ari byiza. Uri umubyeyi n'umwana mwiza. Akubundi kuki inda yawe itavuye? Ubundi ninjye wakubyaye cyangwa si njyewe. Nuko nakugiriye kugisa ubundi. Ntagomba nkwemera nk'umwana wanjye. Umva ubwo njye kiba cyiza. Nukuri mujye uriya mama ntacyo atwaye. Uzi uko ko murimo muramugambara mugeze naho mushaka ko icyaha cyo kwica ukakigisha n'abana. Turamwica kuko urabona ashaka kunkura muri uru rugo, ubu se mwabaho neza mwebwe no kuba wambaye gutyo nuko ndi nyoko nkiriho ntariho waba nabi. Ntabwo ari byo. Nakagombye gutekereza ko ni umukene, twagombye kuba twamufasha. Ziba! N'ubundi abana banjye ni aba ngaba babaye ikirara bagiye kumara ukuri. Narigize nzakagendana. Gufashe se dufashe iki? Wafashe umuntu yawe ushaka kugukura ku mata. Ariko she nawe koko ntajye nyine. Ese ubwo ubona koko ejo hazaza ari ahari gutekereza ko ucura umwana ungana gutyo? Utagiye kuzunguza? Numvaga naniwe. Ako nta no kubanza ngo usuhuze. Suhuza sinsuhuze iki? Akore mbabarira ubwiye. Nzajya njya ku kazi wirirwa wicaye aha ngaha umunsi ukwirireho. Sheri wizana umunaba ariko cyose tunaganira. Oya genda ganira nawe si iki. Ngaho sheri naguteguye ibyo hariya genda nawe tunasangiye njye numvaga naniwe. Genda. Mbabarira ubwiye. Njye nzajya njya ku kazi wirirwa wicaye aha ngaha ngaruke nsange ukiyicaye. Oya ntabwo bizongera pe. Ntabwo bizongera. Ntabwo ari byo. Ngaho genda nibyo mugabo mwiza. Yaramwakira. Kapfe kugenda mbijya ariko ntabwo ari byo rwose. Ananiwe. Ibyo ko bisa neza. Ngamba naguteguye. Byose tu. Turyoherwa. Kabisa rwose. Wazanye ikigo cyo twasangira. Nta kibazo ari. Ewe, ko ndananiwe sha. Mvuye mu kazi kenshi nananiwe. Sha biraryoshye bino birya ariko. Shamba naniwe sha. Tuba twakoze akazi kavunanye biteye ubwoba cyane. Ihangane. Aho ujye ugerageza ujye gukora. Ndajyayo pe. Ugerageza ujye gukora rwose. Ati tutazaba batindi. Ubu ni buri munsi sinzongera gusiba. Ndashaka kongera n'iyi nzu ikaba nini. Ubwo rero ugomba gukora twa. Sha biraryoshye tu. Rwose. Ubu ugiye uteka nk'ibi ngibi. Mba mbizega ibyo ukunda. Buri gihe. Agatoki. Ha. Ngira ngo ashyizemo inyanya z'igihumbi. Baba we. Azabanze gukoramo koko? Aha, banza uri kibanza by'igihega yararige. Haransuzuguye nawe rwose. Ntago nagusuzuguye. Irya ega nanjye ndarya. Ntacyo. Biraryoshye. Aho ndananiwe baba. Kujya numara kurya ubundi uhita ujya kuruhuka. Banza ibyo uhita ujya kuruhuka. Abure. Kambe ndyamyeho gato. Najya ngaruke muka. Yewe. Chéri, ko munda handeye se? Yewe. Ko numva munda handiye. Yewe. Data we. Iburi ryenge rikwiye. Ejo bundi ukuntu wankubitaga. Nakuye ko nzagukunda ubundi Nyabarongo yakama. Urebe ukamiye. Konveshe rwimicyo nyakatsi. Uyu mwana ntwite sinatuma kuza mubonjesha amaso yawe. Azakuva amateka ko aryo. Mana wanda. Ubundi nicyo kikubashije. Hanteta. Wintare sese msenye. Umva ibyo wankoraga. Nta soni igihe ntabwo wanesheje frame wanjye. Ntabwo wamuhesheje. Muranyigaragura nk'imbere. Si muranyigira nk'imbere. Barore hema. Nayo Claudine. Urugo rumaze kumbera nka prison. Umugabo kuva uriya mugore yagera muri uru rugo. Umugabo yarahindutse, umugore yabaye karashika. Ubu noneho amahane yanjye waruzi. Ubu ninjye umaze kubitapi bakandagira. Reka da. Ko yaje mbyabona nka ADPR. ADPR wahe? Ko ubwo Nyabingi yaje yikoreye nanjye ntazizi. Urugo mbyayemo gatatu ngiye kurusohokamo nk'imbwa. Urusohokamo se kubera iki? Kuko wabuze iki se? Ko nari nzi ko uri umunyabwenge byaje kugenda gute? Ujye umenya ko ibirozi birarutana. Oya. Umva. Wibinjije muri Kigali. Umugabo ni idolari. Ubwe umva uburozi ngo burarutana. Ngwino mujyana ahantu urebe kuntu ahubwo bamutumurura ku manywa y'ihangu. Njye mbabajwe n'abana banjye gusa. Ariko njye mfite ikibazo. Hano mu nzu yawe nta pasi utunze? Niba ngiye inama nakugira. Uriya mugore waje yagira umurokore aha ngaha muri urugo akaba ashaka gutwara umugabo. Nk'uru urabona wasohoka muri inzu ukavuga ngo uragiye. Uzacunga ajyana igenda ucomeke ipasi muri kiriya cyumba ajyamamo. Wowe ufata ipasi umucisheho. Shaka Claudine. Nuko umugura amasitire ya buri munsi ibiki umugore ejo ndanyikarazeho arambwira ngo ibigambo yambwira sinashobora kubisubiramo ko byarenze ubwenge bwanjye. Gusa munshakira umupfumu urenze. Ndakujyana dore na wundi wanjye yigize karakabutaka. Ndakujyana mu gitondo cya kare. Kirika ngihaje nk'inkuba igahita imutikura mu mutima. Umva icyo ushaka cyose pfa kuba ufite amafaranga. Zana amafaranga nkwerekane umujyane. Wibijije. Amafaranga sinayabura. Niba ngombwa ndwanye nzamushakira inzatsi. Kuko birarenze. Nta mwana ugifite ijambo kwa se. Hejuru ya kariya kagore. Oya tugomba kumujyana. Umva hari ahantu yarangiye uyu nguyu niho twamujyanye. Kandi ikibazo cye cyahise gikemuka ako kanya. Numvise na phone yanjye so nako ntabwo nyitayeho rwose ubu narahangayitse. Wowe kujya wihangayikisha ariko niyo mpamvu utangiye kwanama. Unangikishwa n'umugabo. Gusa nari nibagiye kubakira. Akumihangane mutahe nzabakira mugarutse ko ndumva ngewe namaze guta ubwenge. Oya nta kibazo. Oya nta kibazo. Ahubwo mu gitondo aza kukureba tujyana aho hantu. Ntari reka mberekeze nanjye musanze ngiye kujya mu mujyi. Ihangane, ihangane nuko zubakwa. Se mama, ko nakuze mbona tukabana na papa, papa yagiye. Kogasi. Sundi wabuze ibibazo mbaza. So yaradutaye. Uzi ko se yari umugome. Uzi ko yashatse gukuramo inda yawe ikindimo? Mugome gusa. Mama, ibyo ngibyo papa yabikora. Umugome yarabikoze. Ndashaka kumwanga ukamwanga utanamuzi. None se mama, kubera iki mwanyise Queen? Queen utagira se? Queen mwana wanjye, hari impamvu nakwise Queen. Shaka kumenya ubwenge ukazantabara mu mababa yose nagize, ukaba Queen umwamikazi mu mutima wanjye. None se mama, byagenze gute? Oya, nta mwanya wo kubimbaza nonaha. Nitwa Rema, ndi inshuti y'uyu muryango. Ejo bundi naje kuganira n'inshuti yanjye muri uru rugo, ambwira byinshi ibibazo mufitanye. Ndamuganiye hagati y'ibyo ngibyo nzaganiriza mugenzi wawe. Rero nje kukuganiriza mu by'ukuri yambwiye yuko ushaka kumusenyera urugo, kandi mu by'ukuri urabizi nanjye ndi umumama, ntabwo nakwifuza ko mugenzi wanjye asenya urugo. Ni ukuri ariko inama nakugira wareka gusenyera mugenzi wanjye, kuko nawe mugenzi wawe abafitanye abana batatu. Musenyera ntabwo batwasanga byavuye ku nzu aya makabisa yabo nyine agomayeho, ariko ashaka kumwirukanisha ngo asohoke muri uru rugo. Nizo mpungenge mfite, ntabwo njye kumwirukanisha, ariko kandi ntarumva ibintu byawe byinshi uri bumbwire. Niba ari ubugambo bwakuzanye muri uru rugo, abagore b'iki gihe ndabamenyereye. Njyewe ntabwo ari icyo kiganiro njya mbamo. Cyakora sinakuvana muri urugo kuko si urwanjye, nanjye ndamucumbitse ma ndi nyirambitse. Sigarana n'inshuti zawe. Narakubashye ariko kuwe.